bakunzi ba Zaratunyuze TV ndongeye kubasuhuza. Mbere na mbere tubanje kubashimira kuko mukomeje kutubera imfura mutwandikira munakora subscribe. Mbibutse ko kwiyandikisha ujya hasa handitse subscribe, warangiza ukahakanda ukabona hari inzogera naho ukahakanda kugira ngo video yose isohotse igihite kugeraho. Burya ngo wakima subscribe nta nubwo yaguha amazi ku rugendo, ariko twebwe turizera ko mwebwe muri imfura zacu ibyo bintu mutabikora. Uyu munsi twahisemo kubagezaho insigamigani igira iti yarumye gihwa. Uyu mugani baca ngo yarumye gihwa bawuca iyo babaje umuntu iki n'iki ngiki agaceceka, cyangwa se babona babarashenyereza ashira ariko ntatake, nubwo bavuga bati yarumye gihwa. Wakomotse kuri Gihwa wari umutware w'Ikibari mu Ruhengeri n'ahandi byegeranye ahayinga mu mwaka w'1500. Muri ayo magingo abakongoro bamaze kwica Ndahiro cya Matare, Gihwa yigaruriye utwo turere aca iteka ry'uko nta muntu uzongera kugurana imyaka mu Kibari. Ubwo yavugaga uturere tw'u Rwanda tudahinga amashaza nk'Ubuganza, Ubwanacyambwe, Amayaga, Induga n'ahandi, dore ko guhinga amashaza byakuriye mu Rwanda hose vuba. Ubundi bahingaga amasaka yamara kwera bakajya kuyagurana amashaza mu nkiga. Gihwa rero amaze guca iteka abwira Abanyakibari ati uwo muzabona azanye amasaka kugurana amashaza mujye muyamwambura mu mureke yigendere, ariko ntimukagire icyo mumutwara. Icyakora nabatera amahane mujye mumunzanira murume. Yari umuhanga wo kuryana amenyo, kuva ubwo uwo babonanye amasaka bakayamwambura yatera amahane bakamujyana kwa Gihwa akamurya amenyo, biba akamenyero. Uwo babonye bakamwambura, unaniranye bakamwegereza Gihwa akamushishimura akagenda avirirana. Yahura n'abandi baje kugurana bagakimirana ubutarora inyuma. Mu gitondo abo mu turere twose baba bamaze kumenya iteka rya Gihwa, bacukiraho ntibongera gukinisha kujya mu Kibari. Ubwo mu Bwanacyambwe kuri Kigali ahitwa mu Busasanzobe hagatura umugabo witwaga Rubango. Yari yarabyurukiye mu bushumba ari umwungeri uzi gukura inyana amahembe byari buwe. Rimwe rero yicarana n'abandi mu mpinga ya Kigali baraganira, bageraho bavuga ko batakibonaho bagurana amashaza, batekereza iteka rya Gihwa. Rubango abwira bagenzi be ati nimutoranye abantu babiri b'intwari tuzajyane kugurana amashaza mu Kibari, maze nzarebane n'uwo muntu wigize ishyano. Baturanya abantu bucya bikorera amasaka baboneza iyo mu Kibari. Rubango yari afite inshuti nyinshi banywanye mu mayira, bakagenda nijoro bwajya gucya bakaba bageze ku rugo rwa mucuti we bakaryama bakirirwaho. Begereje mu Kibari, Rubango abwira bagenzi be ati noneho tuze kugenda ku kirengarenga nibigera mu mataha y'inka tube tugeze kwa Gihwa, kuko nta handi nzaguranira. Bigejeje mu kirengarenga bashyira nzira, inka zigiye gukamwa babasesekaye kwa Gihwa mu muharuro. Rubango akaba yitwaje inkoni n'indiga ayambaye mu kiziga. Bageze ku irembo ati yemwe abaha kwa Gihwa nimugire umwami. Abari aho barikiriza. Rubango ati nta mashaza mwagira ngo mutuguranire amasaka. Abandi bumvise iyo mvugo baratangara bati uwo muntu ushiri ku bwoba bingana bityo aturutse he? Ati ndaturuka Ubwanacyambwe. Bose barashika baza kumureba baramwegera baturavuga make. Rubango ati ndashaka ko munguranira amashaza mfite amasaka. Baramureba barumirwa basubira mu rugo kubibwira Gihwa. Bamaze kugenda abwira bagenzi be ati mureke ari njye njyenyine ujyayo namwe mukenyere mwitegure tuze kubasiga. Ajya mu rugo agezeyo Gihwa aramubaza ati urashaka iki? Rubango aramununira. Gihwa ararumira ati nimumunyegereze mutegeke. Baramufata bamukubita inshyi bamukweshebana. Rubango aranuma ntiyakoma. Bamwegereza Gihwa amushinga amenyo ku mukamba w'inda. Rubango arashinyiriza ntiyataka. Abari aho batihora gato urashya uruhebebe. Nuko Rubango akoraho bwabaga nk'umuntu rero wamenyereye gukura inyana amahembe. Uko Gihwa yakamushinze amenyo ku mukamba undi ayamushinga ku ngusho.
arashigishira gihwa aranegekara acura umuborogo abe bakeka ko ari rubango utaka kuko hatabonaga rubango akura indiga aramusogota afumyamo ariruka bagenzi be bamwomaho bariruka abo kwa gihwa bahugira kumwonamira bavuze induru ikwira ikibari bati umuhashya rumye gihwa none arapfuye bararira bucya bahamba kuvuga rubanda babigira urwenya uwo babajije ikintu agahora bati yarumye gihwa bigana uko rubango yashinyirije ashira aho gutaka akumiriza akaruma gihwa akamuhwanya ngayo nguko naha ngaha turutse insigamigani ngo yarumye gihwa Imana ibahe umugisha. Mu gitondo kare kare ni nabwo rungano rw'abahungu rwazaga bazindutse bazanywe no gusura uwo musore ngo barore uko byifashe. Bacuhuje mugo yatiye nta mibereho data n'umuranga ibyo bankoreye byankoze. Umugeni waje